Murakabaho bavandimwe banyarwanda ba hariya mu rwa Gasabo, namwe banyarwanda bari mu Rwanda rwo hanze hirya no hino. Nongeye kubifuriza ikaze kuri iyi Revolution Think Tank yanyu, Kabeho Kanyarwanda, One People, One Revolution. Mbohereje urukundo from Belgium ko bisanzwe, mbohereje ubushyuhe bwinshi buri symbolize par ano matara mba nacanye hano, symbole y'ubushyuhe, ngira ngo bugere kuri mwese abafite imbeho y'ubukonje y'umubiri hirya no hino, ariko cyane cyane abafite imbeho ku mutima. Murakabaho rero, karibu. Ntabwo nari nateganije gukora ikiganiro uyu munsi, numvaga nzabakora ikiganiro muri weekend, ariko n'ubundi ndakibararikiye. Ndashaka ko tuzaganira kuri geopolitique yo mu karere, geopolitique muri rusange, ariko cyane cyane nyine ikorosi rya geopolitique isi yacu irimo n'akarere kacu karimo n'u Rwanda rurimo. Biri mu byihutirwa, ariko icyihutirwa kurushaho gitumye uyu munsi nkora kino kiganiro ntabiteganije, ni ikibazo kiri muri opposition nyarwanda, cyane cyane iyo hanze. Mbona kamwe mu giteye inkeke bikwiye ko abanyarwanda bikwiye ko cyaganirwaho, les acteurs politiques bakakiganiraho, baba abari engagé muri politique militante, politique partisane, bari mu mashyaka baharanira ubutegetsi, yaba bari muri société civile, yaba n'abakomantateurs politiques nk'uku kwanjye. Ndabona byihutirwa ko tugishyira ku meza. Ibyo byerekeye schisme, donc ihungabana riri muri opposition hano hanze rituruka ku ikibazo cy'uko Kagame yapfuye cyangwa atapfuye, cyangwa ariho cyangwa atariho, etc. Gitangiye gushyushya abantu imitwe cyane. Nzanakigaruka, ariko uyu munsi ndi buvuga ibyihutirwa, ko nta nubwo nabiteguye cyane, ariko tubiganireho très rapidement. Leta iyo yashinzwe yo mu buhungiro iherutse gushingwa ejo bundi, hakaba mbese seremoni ikomeye cyane yo kwishyiraho, nk'uko mwayibonye muri benshi kuri televiziyo yitwa Isi n'Ijuru, habaye n'abandi benshi babikomanseho. Kuva mu cyumweru kimwe, hafi ibyumweru bibiri ishinzwe, hari ibyo imaze kugeraho, d'accord, hari ibyo imaze kugeraho. Icya mbere rero imaze kugeraho gikomeye, kuko ni nacyo cyonyine nyine umuntu yavuga, ariko birumvikana mu byumweru bibiri ntabwo yabikoze ibintu byinshi. Imaze kumenagura, mbona nabyita rwose, mbivuge mu magambo akomeye, kumenagura ikinyamakuru cyitwa The Rwandan. Mbese byatangiye leta ikijyaho, cyangwa mbere yaho gato, aho ubu ngubu ushinzwe minisiteri
minisiteri y'ububanyi n'amahanga w'iyo leta ajya kuri Facebook akavuga yuko umunyamakuru witwa Matabaro wandika muri The Rwandan ukunda no kwexprima hirya no hino kuko ni umunyamakuru wumva ko afite ibyo kuvuga yuko umunyamakuru ngo ari akabwana ubwo ndakoresha amagambo nyine y'uwo mudamu witwa Sylvia Mukankiko minisitiri nyine wo mu buhungiro avuga ko ngo umunyamakuru ngo ari akabwana k'inkotanyi ngo ko yihishe nyuma y'izina rya Matabaro ngo ariko ngo azayerekana ngo azamushyira ku gasozi ngo akamenyekana ibyo bikamenyekana etc. aho rero uwo mudamu amariye kuba minisitiri yahise icyo cyemezo cya mbere nyine yashyize mu bikorwa bigaragara ko aricyo cyemezo cya mbere yatumwe nyine na leta leta akorera cyo ngo gushyira ku karubanda amafoto y'uwo avuga ko ari Matabaro akanavuga ibyo akora n'igihugu aherereyemo etc. ibi ngibi reka mbanza avuga ikiramahire ni uko uriya yashyize hariya bita ngo yise ngo witwa ngo niba ari Victor Butare uko atari we Matabaro. Uyu mudamu akaba yandika yuko ngo Matabaro ngo yavuga ko yihisha kubera ko ngo atinya inkotanyi ko zamugira nabi ngo kandi abandi banyamakuru ngo bari no mu gihugu bigaragaza barwanya inkotanyi etc. ariya mafoto yashyize hariya siwe kandi uwo ari we genda ndamuzi kandi impamvu atigaragaza ntabwo ari uko atinya inkotanyi ntabwo atinya inkotanyi uriya ibyo yandika muri The Rwandan yandika ibintu by'umunyamakuru professionnel hakaba harimo ibyashimisha inkotanyi n'ibitazishimisha ariko ibyinshi nabonye ari ibitazishimisha kuko akenshi abagaya imikorere y'igitugu abandi banyamakuru bose bahunze icyo gitugu ariko nta bintu yandika byatuma atinya ku buryo yihisha nabyo nk'uko Dayer uriya mudamu bivuga mu Rwanda nyine abandi banyamakuru bandika wenda n'ibirenze n'ibira bya The Rwandan na hano hanze hari abandi bandika banavuga kuri za YouTube n'uwo mugore ajya afite YouTube ngira ngo nako arayifite ndayizi bavuga ibirenze ibya The Rwandan cyane cyane ko bamwe baba banavuga nk'ibinyoma wenda ibintu mbese bavuga ibintu bidafite gihamya mbese batakoreye ubushakashatsi bwimbitse nk'uko abanyamakuru ba The Rwandan babigira nk'uko tuyizi The Rwandan uko tuyizi c'est une institution kinyamakuru vraiment kiri mu byo twemera hano cyane hanze biduha information zicukumbuye kitajya muri sensationnalisme mu bintu by'amarangamutima babyumva umunyamakuru rero kuba atarerekanye identite ye ni ukubera ngiye kuko ndamuzi n'umuntu Dayer nabivuga nubwo ntabivuge igihugu yakoreye ariko yari umusirikare mu ngabo z'ibihugu igihugu kimwe muri ibi turimo akaba ari umuntu Dayer w'umumetisi un peu carteron comme ça igenda muzi kwa nzi n'impamvu yahishe iyo identite ye ni ukubera impamvu personnelle
zijyanye n'ako kazi yakoze mu ngabo z'icyo gihugu bituma atagomba kuneseroma kwiyafisha yuko akora ibintu nk'ibyo by'itangazamakuru bishobora kuba sensible urabyumva biri amahirwe rero uko bariya nyine kubera ko jisitoma batajya bashakisha inkuru ngo bayicukumbure bahita nyine bavuga uko bishakiye biri amahirwe nuko hariya uretse ko babeshye uwo babeshye wenda ubwo ibyo n'ibindi basimuzi bazisobanura bakaba babikoze kubera ko bazi ibyo The Rwanda Nikona bareba ntabwo ari ibicucu babikoze mu rwego rwo kugira nabi uwo munyamakuru ngo mumushyire ku karubanda agira ibibazo none mwumva ko iyo wagiye nabo umunyamakuru ari we nyine nubwo ikinyamakuru The Rwanda gifite n'abandi ariko niwe ukiyobora niwe la journaliste emblématique y'icyo kinyamakuru ubwo baba bamenaguye nyine The Rwanda bazi neza The Rwanda no gukora babikoreye iki nkuko uriya mudamu nyine muzi ko ari nka ga ya padiri n'ayimana kwa ga ni bya bintu bashyira mu ntoki gutya cya kintu bambara ushaka kugira ngo imbeho yenda itakwica gikoreshwa mu bintu byinshi kwiporoteje intoki kugira ngo imbeho itazica cyangwa se kugira ngo ukore mu ifuru udashya ukuramo ibintu utetse ariko hari n'igihe zaga uzikoresha mu bintu gukora mu mwanda uhanagura noneho warangiza ukayivanamo ukayijugunya waba uyikunze ukongera ukayimesa ukazayikoresha cyangwa ubundi ukayijugunya uriya mudamu rero witwa Sylvie Mukankiko ese ameze nk'inkaga za padiri n'ayimana ngo mbese wagira ngo niwe atuma kujya kujandika niwe wakoresha ajandika intoki ze mu mwanda gusebya abantu kuri za Facebook gutukana kugira gute niwe atuma ni gaze kwa akaba rero bigaragara yuko ya bintu byakozwe nyine n'iyo leta na perezida wayo wenda na minisitiri w'intebe uriya munyamakuru bamuhoye iki kuko baranamwatatse padiri nyine niyo mpamvu uvuga kuri uriya mudamu ari nkaga uriya munyamakuru yabanje padiri yabanje kumwataka kubera iki kubera article yanditse avuga ati wa mukobwa witwa Diane bavuga ko yatwawe na RIB ngo na Jeannette Kagame hari ibintu nk'ibyo ngo bakamwica ngo urubozo ngo nyine The Rwanda yakoze investigation ndetse atari yo yonyine kuko The Rwanda yanditse muri article avuga ko yakoze investigation agasanga ko uwo Diane ariho avuga n'impamvu uwo mukobwa atashatse yavanyeho telefone y'impamvu atashatse kwerekana etc none akanavuga ati dore n'umunyamakuru wa La Voix de l'Amérique yitwa Eric Bagirubusa dore tweet ye nawe avuga ari Kigali avuga ko yiboneye umukobwa ko ariho etc kandi akavuga yuko n'uwo Bagirubusa avuga impamvu uwo mukobwa yavuye kuri rezo kugira ngo kuko bamuderanjaga nyine tusa urabyumva ibyo nibyo The Rwanda yanditse nibyo uwo Matabaro yanditse nibyo azira kubera iki kubera ko padiri we yari yaravuze akora ibiganiro byinshi cyane avuga ko uwo mukobwa nyine bamukidinapye kuva yakora ikiganiro kuri televiziyo runaka mu Rwanda ko bamukidinapye ko Jeannette Kagame yamwishe tusa urabyumva ngicyo icyaha uwo Matabaro yakoze gituma bafata icyemezo cyo kumubamba bagashyira identite bakeka ko ari iye hanze noneho evidama mwabibonye
Tom Ndahiro yahise ayifata avuga ati amafoto nawe arongera arayatwita ati dore twabonye wa mujenosideri wandika muri do Rwanda ni ngo wandika ngo ngengabitekerezo etc. Murabyumva. Ibi ngibi bakoze do Rwanda yo kumurensha nyine kwica nyine ugakubita udufuni na za kandoyi buri muri ligne politique ya guverinoma nshya nk'uko bayanonsheje bayivuze. Iyo politique rero ndayibabwira no d'abord mbere ko mbabwire iyo politique yabo ibyo banonsheje uko bazabigenza nihagira umuntu utagendera muri iyo politique no muri iyo politique yabo ntanagendere muri strategie bo bavuga ko ariyo ya ngombwa kugira ngo bagere kuri za objectifs z'iyo politique yabo. Ndazibabwira hano hasi icyo bazakora rero barakivuze. Minisitiri w'intebe nyine bashyizeho muri iyo leta yabo witwa Jean Paul Ntagara, ikiganiro yakoze kirekire agikorana na perezida we Padiri, avuga ko arimo yibwira abanyarwanda nyuma yo gushyirwaho, yavuze nyine politike yabo etc. None ndaza kwivuga none avuga yuko muri aya magambo ati abazitambika imbere yacu bari muri opposition, ati bazitambika imbere yacu, ati tuzabarwanya nk'uko tuzabarwanya nk'abarwanya inkotanyi, niko tuzumva ko bakorana. La rhétorique urumva deje ubwayo la rhétorique y'urugamba kwitambika imbere nabyo n'inkotanyi bavuga ngo muri uko inkotanyi indege imaze guhanuka badekare bati abitambika imbere yacu turabafata nk'abanzi ngo nabo tubarase. Kwitambika ngo bazitambika imbere nabo tuzabarwanya, rhétorique y'urugamba nyine. Kubera iki? Kuko impamvu bavuga batyo nkuko nabyo babyivugira nuko bavuga ko ari bo guverinoma yabo ariyo ifite legitimité yonyine yo guhangana na leta ya Kagame, yonyine ifite legitimité. Ndabibasomera nkuko byavuzwe na n'uwitwa Chaste Gahunde uri mu ishyaka, ntabwo ari muri guverinoma ariko ari mu ishyaka rya Padiri, akomeye n'umuyobozi mu ishyaka rya Padiri. Nkuko yavuze ku itariki 8 barayibashyizeho iyo guverinoma. Dore uko abivuga, aravuga ati iriya guverinoma ati hari abatarumvishe ibyayo, mbese impamvu zayo ati niyo batumva ibyayo, ati ni initiative, ni ukuvuga donc intumbero, ati ni initiative igamije guhuriza hamwe imbaraga zitavuga rumwe na FPR, bakaba babona koko ari bo bagombye kuba bayobora igihugu. None hashyira entre parenthèses ati bafite legitimité y'ubutegetsi. Legitimité ni ukuvuga ngo nibo babifitiye ubudahangarwa, mbese babikwiye. None avuga ati iyo abaturage babujijwe uburenganzira bwo kwishyiriraho ubutegetsi, bashobora gushinga guverinoma yabo igahangana niyo batemera. Noneho atanga urugero yuko byabaye muri Kenya. Abati muri Kenya ngo habaye umunyapolitike wari watsinze amatora, yatsinze
noneho barayamwiba, bayamwibye ashyiraho guverinoma alternative ku ruhande, urabyumva. Noneho akavuga ati iyo nko mu minisitiri uwo muntu wari uwo munyakenya ati ubwo ati gusa igitandukanyirizo nuko yabikoreye mu gihugu, ati iyo aba yarababurijeho guhunga, ati iyo guverinoma yari kuba guverinoma yo mu buhungiro, urabyumva. Noneho uyu Gahunde Chaste Gahunde arazwi, ngira ngo muramuzi, yanahoze no muri leta ya mbere nyine isimbuwe n'iyi akomeyemo, ari hafi ya Padiri cyane. Uyu Gahunde aravuga ati hari abantu batumva iyo innovation nyarwanda, nyine ubwo budasa, nyine ubwo icyo kintu nyine twavumbuye gishya, ati ugasanga batinjira muri iyo guverinoma, ati hari n'abayanga bakayirwanya kuko igitekerezo atari icyabo. None hatanga urugero ati bishoboka bite yuko waba udashaka kwinjira muri iyo guverinoma, ati ukinjira muri Rwanda Bridge Builders. Ati Rwanda Bridge Builders yo yarakajwe nuko ngo Padiri yabatanze umushi, donc yabatanze nyine igitekerezo cyo kugura iyo guverinoma. None akabati akongera ati bishoboka bite ko waba ufite ishyaka hanze, washinze ishyaka, none ukavuga ko guverinoma iriya guverinoma itemewe, ati kandi ishyaka naryo hanze ritemewe. Ati bishoboka bite ko waba ufite igitekerezo cyo gushinga cyangwa warazishinze, ati ntiwemere iriya guverinoma, ati kandi ingabo nazo, ati ubundi ziriya ngabo z'igihugu zagombye kuba zihagije, urabyumva. Donc urumva aba bantu ibingi bisa ni ideologie, donc bafite un fondement idéologique bagenderaho ituma bumva bashobora gukora biriya byo kurwanya ubitambitse imbere, kuko bumva bavuga bati guverinoma yacu niyo ifite legitimite yonyine hano hanze. Ntibumve impamvu haba andi mashyaka ngo ye kujya muri iyo guverinoma, ntibumve impamvu habaho abandi bafata za initiative nka biriya byo gukora ingabo etc. Ntibumve impamvu habaho biriya bya za initiative za société civile n'ibintu bya rukokoma yo mu buhungiro, biriya bya Rwanda Bridge Builders etc. biriya bya banyamusatura tusa n'abandagije Imana. Donc kuri bo nibo bonyine bafite legitimite, niyo mpamvu kuva bafite iyo legitimite ariko babyumva ibaha uburenganzira bwo gufrapa umuntu wese utari muri politike yabo. Muri uriya yavugaga, yatanze n'urugero, ni hafite n'ingiye yavugaga kuko muzi ko ngiye uzwiho kuba narakrititse nyine ibyo Padiri abamo, naratinyutse kuri kritika. Yaravuze ngo abiyita ngo nk'abiyita, atanga urugero ngo nk'abiyita ngo abapenseur libre, ngo bakavuga yuko ngo nta shyaka bagihereyemo, nta hantu bahereye, ariko ngo bashobora kuvuga ibitekerezo byabo libroma, ngo bakaba bakitika ibyo byacu, ngo niba twitambika imbere ngo tuzabarwanya nk'uko tuza. Arabyumva. Noneho rero muri urwo rwego abona nka kuriya bafurati uriya nyine, uriya niwe ntanze urugero, niwe mpagurukije, kuko nyine uretse ko nanamuzi ariko ibintu bisa ari grave cyane, kuko nta hantu bavuga bati The Rwanda ngo berekane nka article The Rwanda ni yakoze ibintu bibogamiye kugira ngo bamwite akabwana k'inkotanyi, yigamiye ku nkotanyi, kuri regime ya Kigali etc. Kwa kuvuga ko Diana ariho, ntabwo numva ko ari kubogamira kuri regime ya Kigali, keretse atariho ko kandi ariho. Nanjye ubwanjye nge ntabwo ndi The Rwanda, ariko
iyo dosiye nayo verifiye Diane uwo mukobwa ariho kwa abyumva. Ibyo rero numva ari grave kubona ufata icyemezo cyo kudeturiza une institution nka Rwanda uzi akamaro ifite muri opposition, gusa ngo kubera ko hari akantu yavuze gatandukanye nako wari wavuze wowe wibeshye, wari wavuze wibeshye ko kwibeshya bibaho. Niba padiri yarafite information itariyo cyangwa se yarabonye information mbere yo kwiverifiya akayivuga asho kwigisha atarafata rukwire, ibyo bibaho. Bibaho rwose kwibeshya. Ntabwo ushobora niba waribeshye hakagira undi muntu ugira icyo avuga nawe kuri information akavuga ibindi bitari ibyo wavuze, atigeze anavuga ati padiri yaribeshye, nta naho yabivuze, yavuze gusa ko Diane ariho. Ariko ukumva ko ugomba kumufrapa bya bindi birengeje akandoye. Tusa njye ndabona ari grave. Ibyo nyine nicyo kimagurikije, ariko rero biragaragara ko muri iki gihe Padiri Nahimana par exemple hari ikiganiro namubonye avuga ko yataka biriya by'abandagije Imana bya Bridge Builders tusa, avuga ko ari abantu ati ko bidakwiye ko abantu bari muri société civile bakora politique ngo bakavangira ngo baravangira abanyapolitike tusa. Padiri hapana padiri uriya mudamu nyine ga ya padiri nabonye yanditse kuri Facebook nyine yandagaza Victoire Ingabire bikomeye cyane, yandagaza Karasira Aimable, abo bose do Rwanda murumva nyine muzi uko imeze, uko tuyifata twebwe abarevolutionnaire. Ingabire muzi uko abarevolutionnaire tumufata, Karasira Aimable muzi uko tumufata. Abyumva rero no kuvuga ngo wagira ngo hari strategie ya Padiri Nahimana na guverinoma n'abandi bambari batari muri guverinoma etc. yo gukora le ménage, gukubura fagia ku ruhande rwa bose muri opposition, noneho bagasigara padiri ari we wenyine uhagaze gutya nyine we na Kagame en face. Urabyumva? Bakaba kugira ngo ibyo bigereho bari prêt yo gukoresha za méthode bo bakritika ziriya za leta ya Kigali, ni ukuvuga la délation, gusebanya, kwandagazanya, mbese ibintu biteye ubwoba, méthode nyine zikoreshwa na za leta fasciste dictatoriyo. Urumva kuko buriya nuko ibi bakoresha nizo mayebo bafite hano hanze ni hariya bagarukiye, ariko yaba barafite nk'izindi mwa tuvuye nkuriya Matabaro bari kuba bamufunze cyangwa bamukwiza agafuni cyangwa etc. Yaba bari bayobora ko ku leta y'umuhungi yaba yari biteza moyen de coercition nka ziriya z'i Kigali ifite, bamufunga azize kariya akantu konyine ka article kamwe. Ngaho rero imagine ni mu nyumvire ibyo turimo. Alors Padiri rero na Jean Paul Ntagara n'abo baminisitiri bandi nyine n'abo bandi ba Chaste Gahunde n'abandi barashaka nyine gukora romenage bagasigara ari bonyine nta kibazo, ariko noneho rero reka turebe ibyo basigaranye, niba basigare bonyine ibyo basigaranye. Ibyo basigaranye ni projet turebe projet de société yabo, turebe na stratégie bafite yo kwigeraho. Barabyumva nk'uko bo babitangaje. Projet de société yabo ejo bundi barayideclare muri
le président igihe bashyiragaho guverinoma le président yavuze discours de politique générale noneho na perezida nyine Nahimana noneho na Ntagara nawe avuga discours de politique générale noneho abaminisitiri nabo bakajya bavuga utuntu twabo cyabatumye bajya muri leta bakora politike tusa bavuga n'ibyo nabo bavuze ibyo bazakora. Alors le discours de politique générale ya perezida na premier ministre zombi zahurije ku kintu kimwe baravuze bati ariko na padiri yari yarabyanosheje imbere anabyanditseho un petit article mu gifaransa mbyamagana yari yavuze ko ubu ngubu politike nyarwanda uko ihagaze uko abanyarwanda bose bagomba kuyumva ndetse akavuga ko kuba bagejeje iki gihe batarayumva ari akaga aravuga ati politike tugomba gukora niyo twebwe abasope tugomba kumenya ko duhanganye n'abavantara noneho adefinisa abasope avuga ko abasope ari abantu babaga mu Rwanda b'abahutu n'abatutsi n'abatwa importe mbere y'itariki ya mbere ukwa 1990 mbere y'uko inkotanyi zitera babaga mu gihugu. Abavantara avuga ko ari abavuye hanze bazanye no gutsinda kw'inkotanyi nyine batashye abanyarwanda bari impunzi hanze bagataha akabyitaro ngo clivage nyine avuga ati iyo clivage ati niho ruzingiye politike tugomba gukora ati abasope yarangije avuga ati abasope oye bangu twebwe abasope tugomba guhangana n'abavantara agasobanura ko nyine abavantara baje nta kintu bafite bagateza intambara bagateza nyine jenoside y'abahutu n'ubwicanyi jenoside y'abatutsi n'ubwicanyi bw'abahutu noneho nyuma bakiapropria imitungo y'igihugu yose bakayambura ababaga mu gihugu arabyumva noneho ubwo padiri yari yabivuze mbere noneho ndetse mbere yuko ashyiraho guverinoma yari yaravuze ko umuntu yemera muri abanyapolitike bari hanze yemera wenyine bashobora gukorana ari we ngo yumvise icyo gitekerezo cyo clivage ari witwa Jean Paul Ntagara ufite nawe ishyaka ati niwe nemera noneho Jean Paul nawe akajya akora ibiganiro avuga ati padiri ndakwemera tuza noneho ashyizeho guverinoma tubona niwe wagize minisitiri w'intebe. Alors muri politique générale muri discours de politique générale ya minisitiri w'intebe ubwe uwo Jean Paul Ntagara nawe nibyo yagarutseho ibyo mujya kubireba biri ku isi nijoro muri ya ceremony nyine yo gushyira iriya leta yamaze isaha n'iminota isaha n'igice. Ça c'est la ligne politique. Noneho rero strategie yo kubigeraho ni iyihe yo guhangana nyine n'abariya bari ku butegetsi abo bavantara bakabakuraho. Strategie yabo ni simple ni ukuvuga igihe cyose donc bo ntibavuga amatora ntibavuga intambara bazarwana ingabo bafite cyangwa se kudeta bazakora nono bo baravuga bati tugomba kuvuga yuko Kagame yapfuye ati igihe isi abanyarwanda n'isi yose bazamenya ko Kagame yapfuye ati kagatsiko karimo ngo katekinika ko akiriho kazaduhamagara niko bivuga ati bazaduhamagara twicare ku meza tugabana ubutegetsi cyangwa se babuduhikwa. Ntagara premier ministre ko ari we nyine bishyira mu bikorwa guverinoma ishyira mu bikorwa nyine politique du président kuko nta parlement bafite nyine nta badepite bafite nta nteko ishinga amategeko bafite nibo bishyiriyeho nibo bishyira ni
nibo bishyira amategeko ngo bafite charte etc bishyiriyeho. Jean Paul Ntagara ushinzwe nyine gushyira mu bikorwa la politique ya perezida na tout ça, yavuze ko muri urwo rwego rwo gushyira mu bikorwa iyi politike no gukoresha iyi strategie kuko Kagame yapfuye, umuntu uzabitambika imbere atabyemera bazamurwanya. Ubu rero kubera ko nyine bigaragara ko nubwo yavuze ngo ntiyabaye umusirikare, ko urumva ko yavuze ko yatabaye umusirikare ngo bashatse kumushyiramo aratoroka etc. Ariko nkurikije ijisho ry'uburwanyi afite iyo blague y'ijisho ry'uburwanyi muzanyibutsa nzayibaha. Afite ijisho ry'uburwanyi afite, urumva iriya retorike guerrier akoresha agomba kuba yari umusirikare. Reka najyayo musubiza ko aparama niyo yumva ndagira umwibarize Jean Paul Ntagara ko nyine ufite retorike y'intambara. Hari ahantu wabonye ingabo ebyiri zihanganye, umujenerali uyobora ingabo zimwe runaka ziraha, ingabo zitwa A zihanganye ingabo zitwa B, umujenerali uziyobora wicara kumva ko uburyo bwiza bwo gutsinda za ngabo za B bahanganye ari uguhora abwira abasirikare be yuko umujenerali uyoboye ingabo za B yapfuye, azi neza ko umujenerali uyoboye B ari ategura ibitero ndetse rimwe na rimwe atera, nka kuriya nyine Kagame yatwaye Rusesabagina, nk'uko Kagame donc wa mujenerali uri imbere hariya wowe uzi ko ariho ndetse akora ibitero, yoruganiza ingabo ze byose urabizi uranabibona, noneho kumva ko strategie yo kumutsinda ariyo kuguma kudemobiliza ingabo zawe uzibwira ko en face nyine general yapfuye badafite ubuyobozi ari ibintu by'icyugara akajagari tusa. Est-ce que iyo niyo strategie yo gutsinda urugamba? Iyo rero ngewe sinyemera. Nushaka ubwo nkitambitse imbere uzaze wicire. Iyo nge sinyemera ko mbona ari stupid. Yewe numva ko ndamutse ndumujenerali w'ingabo ngena ahubwo ngomba kuzibwira, ngomba kurespecta l'adversaire, kubaha uwo muhanganye. Icyo kintu cya mbere bigisha mu ngabo, respecter l'adversaire, ukamenya ko cyane cyane uzi ko atoroshye, ukamenya ko hariya, ukamenya ibyo arimo akora, ukabwira ingabo zawe yuko kugira ngo bitegura konsekansi, noneho ukabashyira ukabaruganiza ukurikije nyine justement uko uriya akomeye, ukabashyira n'ordre de bataille aho kuvuga ngo yarapfuye yarapfuye. Wowe dutegereje gusa yuko ziriya ngabo ze ngo zirimo ziyajite, ngo ziri mu kavuyo, ngo ziduhamagara ngo tuzikubite inshuro bwa nyuma. Ça ne va pas. Ibyo njyewe wari mushaka muzangire nk'ibya Matabaro, njyewe icyo ideje iyo strategie sinyemera. Siniriwe njya gusobanura impamvu ko Kagame ariho, kuko vraiment nta nubwo ari débat kabisa. Cyari mushaka nzabigaruka ariko soirée tubyorere. Iriya politique ibiri garagara kurushaho ni iriya ligne politique nshya, donc le projet de société y'iyi leta nayo ubwo
ntabwo nitambitse imbere ubwo bazakora ibyo bashaka ariko n'ubundi njye bankoze akandi barakanziritse bambise n'agafuri na biriya bya mataba n'ubundi ndi ku butaka iriya politike rero yo kuvuga ngo urugamba turiho urwo abasope bahanganye n'abavantara ibi nabyo mbifata nk'umusoto nabyo bya Kagame barapfuye n'umusoto kwa ibyo nita umusoto wa revolution umusoto abajene kuko nabonye isheni yanjye ikurikirwa n'abantu bakiri bato cyane surtout mu Rwanda umusoto reka mbabwire umusoto cyacyo ariko muri make byihuta kera niga muri université yo mu Rwanda i Butare ahantu bita Iruhande murahazi habaga nyine ikintu bitaga umusoto abyumva umusoto rero wari iki muzi ko université y'u Rwanda burya kirya gihe yari ibyo muri socio-economie twita éléphant blanc y'u Rwanda rw'icyo gihe ya leta y'icyo gihe éléphant blanc nyine inzovu y'umweru bivuga muri socio-economie bivuga cya kintu bakunze kuvuga kuri za infrastructure ibintu by'inyubako bakundi nyine mbese nka kuriya dufate convention center buriya c'était un éléphant blanc ni ukuvuga ngo ni ikintu cyubatse hariya bigaragara ko u Rwanda ukurikije uko ruhagaze mu mutungo u Rwanda uko ruhagaze nk'igihugu mu bukungu etc rutagombye kugira ikintu nka kiriya urebye amafaranga cyatwaye urebye icyo amafaranga kizajya gitwara kugira ngo gihame gishininga kuriya entretien etc urebye n'uburyo kubera ekonomi y'u Rwanda uko imeze bizagorana kucyexploita kugira ngo bakibyaze umutungo ni éléphant blanc ni ukuvuga ngo abantu barisumbukuruje bakora ikintu kitajyanye n'uko bangana leta ibyo rero za éléphant blanc zikunze gukorwa mu rwego rwa prestige bikorwa n'abami nyine cyangwa abaperezida baba bashaka kwigonfura ngo hazagira ibyo basiga mu mateka byerekana ko bari abantu budukatsi bazi gukora ibintu grandiose bari abantu ngo bafite visionnaire tusa éléphant blanc ishobora kubakwa cyangwa igakorwa n'umutungo w'igihugu ariko ishobora no gukorwa mu mfashanyo y'amahanga kwa kundi ushobora kuza ngewe nkabona nta nkweto ufite zo kwambara nkaguha amayero 100 kugira ngo ugure inkweto urabyumva noneho oya nkaguha amayero 100 kugira ngo uguremo imiguru y'inkweto 4 iciriritse nyine 25 etc noneho wowe ukagenda ukagura umuguru umwe w'amayero 100 yose ukaba uryambara kuyerekana ko akantu kakatse Université y'u Rwanda y'icyo gihe yafashwaga na Canada ifite amafaranga menshi bayishyira barayazana noneho u Rwanda rwubaka university imwe muri ibyo bifaranga noneho niyo twigagamo ubwo rero urumva yari université irimo standing dovi ubuzima bw'abanyeshuri icyo gihe uko mbwibuka niko byari bimeze bwari buri hejuru cyane ku buryo umunyeshuri wo muri université ya Butare afite standing dovi iruta iyo azagira umunsi azaba yagiye gukora muri ministeri yarabaye lisansiye urabyumva nkanjye naje gukora muri banke mvuye Iruhande muri banke kandi amabanke muziko yambaga menshi kurusha ahandi ariko sinigeze ngira niveau de vie nkana ifite Butare kuko baduhaga bourse nini
turyama ahantu heza tutabyigana nk'uko nyine Butare babyigana nta bugeretse ku rundi, dufite utubati mbese mu mashambure nyine bimeze nka hoteli, turya neza, twaryaga inyama kabiri ku munsi, saa sita nimugoroba, mu gitondo imigati y'ibiki tusa bisize, tukarya amafiriti, mbese ibintu nk'ibyo kwa. Dufite loisir, za loisir, dufite gymnase imeze nk'izi Buraya, dufite auditorium, za orchestre, mbese hari abahabaye murabizi. Noneho tukagira na chance yuko university ahantu yari iri ahantu haryoshye, donc iri ahantu donc klima yaho ni nziza cyane, ko ni agasozi kari borde, ibumoso gakikijwe n'ishyamba rya Kabutare, iburyo gakikijwe n'ishyamba bitaga Arboretum, hahora akantu k'akayaga keza, mbese ameze bien, bien yari paradiso. Noneho kubera izo mpamvu uwo murengo wose abanyeshuri bararengwa, hakaba umuco bitaga igisaro, ibintu by'ubusaro byabaga ari byo kwipfushwanga, byo kwipfusha ubusa, abantu bakigira ibigoryi, bakirirwa bambaye ibikweto bidahanaguye cyangwa imyenda idafuze, imisatsi ntibasokoze, ariko ibintu byo kwipfushwanga noneho bagakora ibintu by'amateshwa byo gusinda, kujya mu ndaya, mbese byari bizwi ko i Butare muri kaminuza hari umuco witwa igisaro, w'ubusaro. Urabyumva? Uwo muco rero w'ubusaro wari ufite akantu kameze nka platforme wiyexprimaho bitaga umusoto. Naho iyo twajyaga tumuvuye nko muri resitora kurya tuhaze nyine bya binyama nabyo bifite tusa, mbere yo kujya gukora sieste, ko twari sieste twazikoraga, tukahagara mu kudijera nyine tukadekona, abantu badekona bavuga n'importe quoi, bibujijwe kuvuga ikintu seriye, urabyumva, ari ukwidekonera. Mbese muri make umusoto byari ibyo ngibyo, kudekona, umukobwa yacaho mugasifura, ko hari abakobwa bakiriga muri university nyine, noneho ibintu nk'ibyo kwa bitaga umusoto. Aha rero hanze nka buriya Padiri Nahimana, ariko si we wenyine, hari n'abandi ko Padiri Nahimana niwe wenkarina vraiment umusoto wa revolution, ko bavuga ko ari muri revolution, ndetse akayita ngo revolution ya Kizito. Abyumva? Sinibaza niba Kizito yarashoboraga nko kuba yakwandagaza u Rwanda, niko yari inshuti y'amatabaro. Kizito yemeraga Ingabire, Kizito yemeraga Karasira, ibintu nk'ibyo kwa Kizito. Ariko kubera umusoto bavuga ko muri revolution ya Kizito bagakora ibihabanye cyane n'ibyo Kizito, ku buryo Kizito harimo mva agomba ko yihindukiza, byandi bavuga mu Gifaransa ngo se retourner dans sa tombe, kuko ndiyo wapfuye hakaba hari ibintu wumva biri kubera hanze bigutangaza, urihindukiza cyane, umeze nk'umuntu wabuze ibitutsi mu buriri. Revolution rero ya Kizito nyine bari ku musoto wa revolution bita ngo ni revolution ya Kizito, bavuga ibyo bishakiye. Icyo nshaka kuvuga ku musoto, impamvu twakoraga umusoto, ntabwo ari uko abanyeshuri bo muri university babaga ari abantu b'ibicucu, no, babaga ari abantu bari, donc twari irresponsable, nta responsabilité twari dufite, donc twabaga dufite byose, ariko en même temps nta responsabilité dufite. Ibyo wadekona ku musoto bitagira consequences zikomeye, wenda uretse no gusifura umukobwa bikamwenervaho gato, siko abakobwa nabo bageragaho bakabona ari ibintu rigoro, nabo bakaba basalode kwa, urabyumva. Tandika hano ikibazo bari mukita umusoto wa revolution, hano ni umusoto wa revolution, ariko bibagirwa ko bo bafite responsabilité. Kaburiya Padiri nubwo ari guverinoma nyine tutatoye etc, kandi ndetse Padiri akaba
mbese nta legitime afite kutamutoye nubwo ayiha tusa ariko kamwe padiri afite ingufu padiri afite audience ikomeye barabyumva padiri afite ingufu ndetse padiri burya ntabwo dekona gusa padiri hari ibintu avuga bidufitiye akamaro muri opozisiyo bikomeye cyane ngewe nemera ko ibiganiro byose bigenda bikurikira yagamagana akarengane atinyura abantu rimwe na rimwe uretse ko arengera nyine muri urwo rwego agakora umusoto kuko nka biriya byo guhamagara abaturage ngo bajye mu muhanda azi ko igitugu nyine biriya ni umusoto ko yavuye mu Rwanda biriya byose ntigeze ajya mu muhanda ntigeze biriya byanga abaturage ngo biterure ku ba gitifu ntigeze itora kuri gitifu wabi cyangwa ariko bakabwira ngo nabikore yazi ko babarasa ziriya ngo muko imeze ibyo ni umusoto irresponsable ariko hari ibindi akora agarukiye aho nyine akaba yaba afite akamaro kuko afite audience iyo audience rero nk'ibingibi bavuga ngo politika y'u Rwanda ngo ubu ngubu ngo ni guhangana kw'abasope n'abavantara c'est irresponsable c'est grave kabyumva ndetse nabonye hari abantu b'abasope mbese abantu babaga mu gihugu kwabo bavuga ngo ngo nariya ikamba nyine kuko uriya afite nawe radiyo ye uriya Jean Paul ntabwo arakunda kubigarukaho cyane usanga abashyiraho komantere ngo baratuvugira tusa ebye hari ikintu ngira ngo mbabwire hari umuyahudi w'inshuti yanjye tujya dusangira nyine hano i Buruseli ndetse afite gurupe y'abayahudi tujya duhura tukaganira tukanaganira politiki yigeze kuvuga rimwe ati gewe iyo ndi ahantu mu bantu ati iyo ndi kumwe n'abayahudi nk'uko wabonye kumwe n'abayahudi ati bakavuga nk'umwirabura nabi bakavuga abirabura babastigmatiza cyangwa bakavuga abarabu cyangwa bakavuga abashinwa ati njye mba numva ari igihe bari kuvuga none ahita aduha morali nyine ati yabwiraga bene wabo ngiye nari nicaho ati abo bayahudi ko aravuga ati igihe uzaba wicaranye n'umuyahudi mwembi ati kumva avuze umwarabu nabyo umenya ko ari we wavuga kuva avuze umwirabura nabyo umenya ko yavuga nanjye arahindukira ndeba ati Sylvestre igihe uzaba uri kumwe n'umwirabura mwene wanyu mubona asa nabi tusa n'uwende n'umunyarwanda we ukumva atangiye kwibasira abazungu ujye umenya ko ari we arimo yibasira ako kandi ntabwo nahise mbyumva ariko nyuma nabitekerejeho cyane urabyumva nyuma nsanga ari byo uriya muvantara bavuga kuruva wa musopewe uriya muvantara bavuga ni wowe ni wowe bavuga kuko umunsi bazaba bamukubise uriya muvantara niwe nabo bazagukubita kandi tubifitemo experience yaba abantu b'inshuti zanjye b'abatutsi nyine ubu ngubu babicuza tuza ko bafashe inkotanyi iyo niyo experience bavivye kuko igihe byari bigishyushye n'intsinzi tusa babaga bari kumwe na bariya abatutsi bandi nyine tusa babaganda etc bavuga bati abahutu ibicucu n'iki byose nawe ntamenye wa musope basanze aho ntamenye ko baba bariya abanyanabo abo mwita bavantara igihe babaga bavuga ngo ino bihutu we nawe yaravuga ngo bino bihutu ntamenye ko ari we bavuga kuko nyuma bakubise abahutu bamaze kuryama bakubita abasope urabyumva
sitigima yitondere. Iyo gahunda yanyu ya politiki Mr Ntagara na Mr Nahimana ngewe nayo sinyemeye nimushaka ndahitambitse ntabwo nyemeye. Urabyumva ibi ngibi bya sitigima hari ikintu njya kubivuga wenda ndahita nanarangiza hano nzabigarukaho eventuellement uyu munsi nimprovije. Hari igihe niyo mpamvu abantu bashyigikiye nyine bavuga ngo wabo Ntagara tuvugiye etc cyangwa padiri ngo abasope dusa. Hari igihe ushobora kubyumva kubera ko bababaye kuko nk'uko uriya Ntagara abivuga cyangwa padiri abivuga koko ubu ngubu urebye abantu bavuye hanze muri rusange usanga ari bo bamerewe neza mu gihugu. D'accord? Ariko se reka twibaze bakwiye kuba sitigimatize kubera ko bamerewe neza mu gihugu? Ngewe ku bwanjye ndavuga ko ari no kuko njye kubaha anecdote yambayeho. Nahora ngewe wacu ni mugaze nyine hariya bagana mu Mutara. Kera yitwaga Perefegitura Byumba hose. Perefegitura Byumba nini cyane irimo nka perefegitura nk'eshatu zirya nto zo mu Nduga. Nini cyane ko yari na parike n'ibiki n'amakomine manini cyane. Nka komine ya Murambi deje ubwo yataga perefegitura runaka z'ipyo nka Kibuye cyangwa gutyo. Donc Perefegitura Byumba nini cyane ku buryo harimo za disparité régionale zikomeye. Urabyumva? Ariko iyo Byumba na Ruhengeri na Gisenyi zose uko ari eshatu bavuga ko ari urukiga. None izindi zose sigaye bakavuga ko ari Nduga. Nuko byari bihagaze. Urabyumva? Noneho kudeta ya Habyarimana imaze kuba kubera ko hagiyeho abategetsi baturuka aho muri izo perefegitura eshatu mvuze, ariko cyane cyane baturuka ku Gisenyi no mu Ruhengeri. Muri Byumba byari gake wanahabasanga muri Byumba kuko naho kamwe byari bihari, bari muri ya zone yitwa y'imisozi miremire Byumba Norwa. Abyumva? Donc hariya iwacu za Buganza Mutara nta nubwo ibyo byatugeraga. Byatugeraga ariko bitari cyane. Ntabwo navuga ko bitatugeraga. Nkanjye ndibuka ko kugira ngo nsinde sogonderi primaire njye muri sogonderi ko nari narasibe kandi umuhanga mbo wa mbere, ariko kubera ko ubutegetsi bwari mu Nduga nyine bukiri iyo ngiyo kwa za Gitarama, ntabwo twatsindaga cyane iwacu. Hatsindaga ba Gitarama na za Gikongo na Butare na Kibuye. Abije iwacu uwo mwaka mbese ngira Imana kubera ko nyine byaje iyo mu Rukigiyo bafumba ndatsinze kwa baba avido ko gutsinda kugushyira kuri site ko nta myanya yabaga ihagije. Habaga ari imyanya 2,000 gusa muri za école secondaire zari zihari, akenshi nyine zigizwe na za église, surtout l'église catholique, no za interna kwa. Noneho kandi hatsinze, kandi abanyeshuri batsinze barangije je crois 6e primaire barenze 40,000. Urumva rero voilà gutsinda ntago byabaga kugihabwa. Maintenant rimwe rero donc
donc naratsinze wenda hari n'utundi twavantage naje kubona kubera ko nitwaga uw'ibyumba nyine mu kigo. Ariko noneho rimwe nza kugira ikibazo cya stigma kigaragara nyuma iby'amashyaka bije nagiye mu ishyaka ryitwaga iry'abanyanduru ko ryari ryiganjemo abantu Butare, Gikongoro na Kibuye, na Butare, Gikongoro na Gitarama na za Kibuye tuza. Nta banyabyumba benshi barimo ariko njye nari ndimo. Noneho nkajya mbona utuntu tumwe na tumwe ariko ababyeyi kumbaho cyane. Nandi hani Buruseli naraje kwiga ariko dukora cercle y'ishyaka rya PSD en Belgique twita cercle Gatabazi. Noneho mu nama nkajya mu nama ariko nkabona harimo abantu bamwe na bamwe bari aggressive basa n'abambwira nabi, ese basa n'abatamereye neza kandi ari nanjye bo bari abantu nasanze ino ngewe ari njye nyine aho uri mu bashinze ishyaka rya PSD. Nkabona bandeba nabi tusa cyangwa bakagira agresivite sinyumve. Noneho rimwe umuntu umwe wari uri muri iyo cercle yari umunyamahanga ariko ufite nyina w'umunyarwanda, donc yari umuntu w'umunyamahanga sinimo ukuntu yari yaje muri cercle. Kwa tuvuye mu nama arambwira ngo tugiye gusangira ikirahure, haza kumbwira ati ateko Sylvestre ati uri naifu. Ndabona ikoma ati we ntabwo ubona ko bakwanga urabyumva. Ati ntubona ko bakwanga ese banyangiye. Ati barakwanga ati bakwangira ngo kuri umukiga. Kuvuga ngo babivugaga nge ntari nyine ariko uwo munyamahanga ari wenda babona bamwizeye ubona ko nta kibazo. Ndi Uganda nakubise n'igitwe giko ngewe kumva ko ndi umukiga nyine kandi nubwo numva ari se ninjye abanyamukiga numva biranyobeye nyine. Ariko nyuma nza kubitekerezaho nza kuvuga nti impamvu banyanga nuko nyine bati abantu bo muri Byumba nabo bari barari ingoma kuko abo twari kumwe muri iyo cercle bavugaga bose ipfiyongeye nyine muri ayo profitire hiyo. Nuko ndabona impamvu banyaga nuko nyine ndi umunyabyumba oti bari bara profisi. Ariko noneho nahera kuri experience yanjye numvise harimo akarengane kuri giye mbumva ariko nkumva harimo akarengane nkumva batagomba kwitwara gutya kubera ko jewe ndi umuntu ntabwo nari kuba mbonye buruse kandi ariyo mparanira nagiriye mu mashuri nako mbonye kujya muri secondaire babimpaye ngo mbyange nguvuye ngo rwose ngo hari abanyagitarama batayibonye ngo abanyabutare batayibonye ngo reka mbyange. Ibyo byari kugunduza ikiremwa muntu. Aha muranyumva neza. Iyo tugiye ku meza tugiye kurya memu n'abakristo uretse ka gasengesho tuvuga kuvuga ngo umugisha bino bijye ngo kandi ngo uzahe n'umugati ngo batawufite by'urwiyererutso ngo cyo kwa ngo narebera umugati batawufite urumva. Ariko tuba tugiye kurya tuzi neza ko hari abantu ku isi batarya. Ese ubwo ibiryo wabireka ngo ko hari abantu batarya? Abavantara ubo bantu bavuye Burundi hano bavuye Tanzania bavuye Uganda bavuye Congo kuko bari privilegié. Iyo mugiye kwaka akazi kumwe n'abasope nibo bakabona mbere ariko se bazamuha akazi akange no ntabwo ugomba no kumustigmatiza ngo kubera ko afite avantage akazifata. En fait wagombye gustigmatiza wagombye kureba impamvu iyo situation d'injustice yari n'abayishyizeho n'abaguma kuyantrotona abo ni bureba
ariko bo ndiba ntabwo wabarenganya bo ni ibiremwa muntu iyo babonye nyine ibiryo bije urabifata ukabirya ko urabyumva kuko n'ejo buriya padiri n'aba perezida aramutse abibaye nawe azafata nk'abantu b'icyangugu abaha avantage kurusha abahandi kuko Afurika niko ifunctionne cyane cyane nabugeraho atatowe yumva nta konti agomba kuranda ku bandi batamushyizeho atatowe yashyikiwe gusa n'agatsiko k'abantu wenda bavuka iwabo ashobora gukora akazi noneho abantu b'icyangugu bakabiprofitiraho ariko ntabwo bizavuga ko abanyacyangugu bose babaye abantu babi keretse n'abandi abandi ngo uzi ico ndico urumva yabona uyu n'ikindi kibazo wa wundi kubera ko agatsiko k'iwabo kari ku butegetsi bana kafite na za avantage noneho agatangira kwigomfura agashaka kumera abandi nabo ngo uzi ico ndico shango wacunde tusa ariko abo si benshi bakora ibyo urabyumva twirinde stigma iyi politique yanjye je suis pas d'accord cyane cyane ko harimo n'ibintu by'amanyanga aussi nagira ngo nibutse yuko biriya ntagaravuga ngo abasope ngo ni abantu bahoze ngo mu Rwanda mbere y'intuza no so clivage zirahanyego ariko wenda nzabigaruka ikindi gihe ariko uko abasope bavutse ntabwo ari uko nguko abasope ni clivage biriya by'abasope abasajya aba Dubai abatize d'ABGP ni clivage iri muri communauté y'abatutsi byatangiye harimo utuntu turwenya nyine bigitangira byo kwitana amazina nyine byo mu mujyi tusa muri ABGP bifite utuntu biturutseho twa sociologique tukuntu abantu babagaho noneho leta mu rwego rwo guhanganisha abantu kugira ngo babone uko bayobora ihita ivuga iti tubonye turasakiwe leta agatsiko kafashe guteka turasakiwe reka ibino bintu tubihereho tudivize abatutsi kuko abatutsi nabo ubwabo nubwo abahutu inkotanyi zari zabakubise kandi zifite gahunda yo kubakubita na chèque en blanc yo kubafurapa nyine nta kibazo ariko abatutsi ntabwo zari ziyifite chèque en blanc abatutsi inkotanyi donc akazu k'inkotanyi kariya donc abo nyine mvuga nyine bari bakeneye kudiviza même la communauté tutsi kugira bashe kwidomera ko iyo batabikora yashobora kuba déborde urabyumva abasope rero ni abatutsi babaga mu Rwanda b'abarescape biriya ntagara arabeshya kandi nabyo burya politike y'ikinyoma nayo nimbi kubeshya ibyo nabyo byitambitse imbere ugahera ku kinyoma kugira ngo wamburigade abantu lo clivage by'abasope biriya avuga n'iki n'abavuye hanze ni clivage ya mu batutsi nakwita ko ari un clivage régional mais c'est clivage de terroir yari ishingiye aho bagiye baturuka n'ahari abari abasaza yaba kuri terroir y'u Rwanda urabyumva kimwe nuko mu bahutu nyine yari za clivage de terroir zaho baturuka nyine izo nazo inkotanyi abo zitishe bakiranye nazo barakomeje baraza exploita nyine baba divize nyine nyamara murabona ko ibya Kiganduga bigikomeza ko abyumva arongera ngo ndangirize ko ndabona ikiganiro wenda cyari gitinze ariko ifare ko ngikora ndagira ngo mvuga yuko kuba padiri ashaka kwipozisiona wenyine nkuko nawe yabyivugiye d'ailleurs kandi numva ari mukuru aho ngaho turi kumwe yaravuze ati ngewe
navuye mu bupadiri nza muri politiki kubera ko hari espace vide abata abanyapolitike bose n'icyuka bari muri opposition niko yavuze mu kiganiro nacyo kirari ku isi nijoro ati mbobuje kuva mu gipadiri ndaza kokipa donc space empty vide na intebe ziticaweho cyo nshaka kuvuga rero ntabwo ari uko abanyapolitike nyine barahari murabazi barahari amashyaka 20 na za platforme ziyahuza MRCD P5 etc. yashaka kuvuga nyine ko bahare ko inopale kuye kwaje ko tuvuga mu gisaro ndetse cyafite ibisigisigi by'igisaro no kuvuga ngo bari baratrambla ikibyerekana n'ukuntu deja batrambla imbere y'umupadiri kubona nk'ibi bintu yavuze ashize ibyumweru bingahe we yavuze mbere yuko ntagaramuzana nyine avuga ko trivaje ngo ari guhangana ngo bagomba guhangana kubona nk'ibi bintu ukuntu ari gravissime nta muntu n'umwe urabyamagana nk'umunyapolitike ku mugaragaro kubera iki baratinya ngo ko padiri ngo azabakora nka biriya yakoze Matabaro nk'ibyo yakoze Sylvestre ngo akabatuka akabandagaza akavuga ko bije Dubai ko abasinzi tusa abantu biyangaje muri politiki s'il vous plaît ku kintu nk'iki ngiki ntibi exprime kubona nk'umuntu nka Matata droit de l'homme areba stigma nk'iyi itangiye muri opposition ibintu byo bya stigma ntabyamagane kandi tumuziho kwamagana stigma nyine y'inkotanyi kunuzizi etc. ariko kubera ko ari padiri afite ubwoba ngo atamutuka ngo atamuvuga ngo atayote ngo ni inshuti yanjye biki agaciciro ubwo se credibilité yakongera kugira niyi enfin ubwo Matata j'espère ko wenda mbikoze mbere wazabikora ariko ubwo mba mwinterpoye kandi ni inshuti yanjye Matata ariko c'est grave kubona kinavuga kubona institut Sendashonga tuzi ko ubundi iri kamema shovari cyane ku bintu nk'ibi ngibi inakira iramagana kuri iyi politike nshya ya padiri na guverinoma yo guhanganisha ngo abavantara n'abasoko politike uko padiri ayidefinisa ntabwo ari kwikorwa ntabwo ari yo narabyanditse muri article ntabwo ihanganisha les groupes z'abantu ntabwo byabaye ku isi politike ihanganisha abanyapolitike les acteurs politiques et les acteurs wenda dans la société civile uko burya la société civile nayo ni politique ntabwo iri avuga ngo la société civile ngo nikivange muri politique société civile ni politique politique ihanganisha les acteurs politiques et sociaux urabyumva baba bikoreye ibitekerezo n'imishinga igamije justement iyo mishinga yabo n'ibyo bitekerezo bafite bahanganishije niba bigamije kubuza justement ihangana ya za communauté les bagarres communautaires donc nukuvuga ngo uriya aracurika ibintu cyane politique ni uguhanganisha ibitekerezo na za projet de société zigamije kubuza justement za groupe guhangana kubera ku murongo utuma za groupe zidahangana zigabana neza umutungo w'igihugu n'ibiki byose etc. izo projet de société nizo mugomba gushyira imbere ntabwo mugomba kuvuga ngo twebwe iyo tugamije ngo guhanganisha za groupe no cyo muganije nuko tuba zidahangana baba c'est quoi ibyo ngibyo ni ibiki kubona nta bantu bari batangiye kwamagana bino bintu Jean-Marie Vianney Ndagijimana iyo atangiye kuvuga nka biriya byanuza
ibi byo nta cyarabivuga Justement Sega ariko même biriya byo kuvuga ngo Kagame yarapfuye yewe mojije aravuga ngo cyokora ngo twebwe ntidushoboye kuvuga ngo Kagame yapfuye ngo perezida yapfuye ngo cyokora ariko ngo ntabwo tubizi ngo neza ngo ntaboneka ngo ariko ngo cyokora ngo agahita yongera ngo cyokora ngo ntabwo ngo ari ugupinga padiri ibintu mwe muri umunyapolitike udafata position avona ambassadeur amaze imyaka 70 muri politike ashaje rukose uyu akajya hariya kurera dumwe namumvise nawe nyine ngo cyokora ngo perezida kwibye ntago tubizi ngo cyo hari abavuga ko yapfuye ngo cyokora ngo ntago twabizi neza ngo ariko ibiki gahengama cyamaye kubera iki ko padiri yari kubafurapa nyine cyane ibiganiro bye buri mugoroba avuga ati utavuga ko Kagame yapfuye ko bari gutekinika tubwo azabyirengera ati ntabwo ari umurevolutionnaire wa Kizito tibiki noneho buri mugoroba akamufrapa tous les soirs bagahungabana numvise nyine mu mashyaka yose ngo harimo débat yo kuko la base justement ko padiri afite audience la base abantu bari mu mashyaka bari muri za FDI numvise hari umuntu bahunga yabibwiye ngo yuko muri FDI ngo bamere nabi ngo bazi ukuntu bazabigenza ngo abantu barabwiye ngo nibipositione ngo bavuge ko Kagame yapfuye ngo nibabivuge numvise abantu bose baretse ubu ngo nta kintu kigikorwa no kumenya niba Kagame yapfuye cyangwa atapfuye agataho Kagame arakomeza ibyo arimo arafurapa Rusesabagina arakiricaho abakaridino b'abajenosideri za opération de haut niveau zidashobora gukorwa n'undi muntu utari Kagame arimo arategura intambara hariyo n'abajenero be mu karere arimo paposi arashaka kwirukanisha abantu arahungabanya parlement belge yirukane rore wase biracika donc ibintu biracika arasenyera abaturage mbese warakomeza ibyo yakozemo abyumva allez mureke tuve ku musoto wa revolution tujye mu bintu sérieux njyewe rero nta kindi nakuretse gutanga nk'uyu muganda wanjye ndabizi irongera binkururiye ihane ry'igihekane ariko voilà nakundi murakabo rero ubwo naho gutaha mu kindi kiganiro kuwa gatandatu mbararakiye geopolitics à bientôt